Isengesho ry'umunsi. Ndagushimiye kubw'uyu munsi umpaye, umunsi wo kwishimiramo, umunsi w'ubuzima kandi umunsi w'ibyiringiro byo kubaho, umunsi w'ubutsinzi, umunsi wo guhindurirwamo amateka. Shyirwa hejuru Kristo. Ndakwinginze cyane kugira ngo uyu munsi uze kugendana nanjye, uze kumbera igisubizo, undwanirire kandi Mwami. Uyu munsi umbere wo kubaho kandi uyu munsi ubane nanjye uneshereze. Nguhaye byose Mwami mwiza byanjye, unyemerere Mwami nze kubana nawe, nze gutsindishirizwa nawe kandi uze kumbera igisubizo. Shyirwa hejuru Mana ikomeye. Ndakwinginze cyane ngo uyu munsi uze kumbera wo kugirirwamo neza nawe, nze kuwishimiramo. Uyu munsi Mwami Yesu Kristo ndawuguhaye wose kandi uwungenderemo ibinkwiriye. Mana, nkuhariye imitwaro yanjye yose kuri uyu munsi, kandi Mana yo kwizerwa, ni wowe nzi neza yuko ari wowe ujya urema ibikwiriye mu kubaho k'umuntu. Reka Mwami uyu munsi uze kumbera wo kubaho kandi wo gutsindishirizwa nawe. Nawe wagendanye nawe wakozwe n'isoni. Reka Kristo ubwami bwawe uguhere muri njye uhereye uyu munsi, kandi uhire imigambi yanjye Mwami. Ngenda imbere ahataringaniye haringaniza. Mana yo kwiringirwa, ndagushimiye. Uyu munsi uhire imigambi yanjye, uhire imitekerereze yanjye. Uyu munsi Mwami mwiza uragije byose, ukari wenyine ukwiriye ubuzima bwanjye. Mana nsenga, Mana nizeye, Mana yanjye kandi Mana y'ukuri, ni wowe ujya undwanirira kandi nkanesha, ni wowe ujya umbera igisubizo. Reka rero uyu munsi wongere umbera igisubizo, wongere umbera umurengezi, wongere Mwami mwiza wigaragaze kugira ngo abanzi banjye bose nibabibona bamware, kuko ari wowe igisubizo cy'ubuzima bwanjye. Mana, ngendane nawe, ndwanirirwe nawe, mbere igisubizo, mbere umurengezi. Ndabizi neza ko ndi umwana wawe, nawe ukaba umubyeyi wanjye. Unyemerere Kristo uyu munsi ngendere muri we kandi nkorere muri wowe, nawe ukorere muri njyewe, ugendere muri njyewe, wigaragarize muri njye. Shyirwa hejuru Mana ishobora byose. Urakoze ko ndibuze kunesha, urakoze ko ndibuze gutsinda, urakoze ko ndibuze kwishimira muri uyu munsi, kandi nkabona ibyo nkeneye byose, mu izina rya Yesu Kristo.